mubwire neza. Niba hari ikintu ushaka kumukeburaho muzane muri mood nziza, wimubwirira igihe kitari cyo. Ahubwo usanze umugabo wawe mu kabare cyangwa usize ukamuhagarara ati yewe byacitse. No, genda wicare utuze, umuganirize neza, niba ari no kiko cyo kunywa umugurire nawe akugurire, nurangiza nawe azabona ko hari ikikubangamiye. Nk'umugabo gukunda muzataha. Ngana ku musozo, nababwiraga yuko sexe ni ukwishimisha kw'imibiri. Iyo mibiri rero ntabwo yakwishimisha yose isa nabi. Gira uburyo uhumura bitandukanye n'abakobwa bo hanze cyangwa n'abagore bo hanze batazi kwiyitaho. Gira uburyo ugenda, gira uburyo uganiriza umugabo wawe. Ntago umugabo wawe wamuganiriza bidafite gahunda. Iyo base, iyo teremusi, iyo jaga, iyo sabuni, ubwo butambaro. Ubundi muri iki gihe nge narumiwe. Hari abagore benshi badafite ibyo bikoresho. Umugabo arangiza gukora imibonano mpuzabitsina akamubwira ngo hoge igenda ajya muri dushe ujya koga, agasigara agaramye. Cyangwa akagenda koga akongera akagaruka ngo umugabo nagende koga, cyangwa se mukajyana mwese. Kubera icyo uvuna umugabo wawe? Wazanywe n'iki? Ndagira ngo mbabaze, wazanywe n'iki? Nabonye ibihumbi 10 ariko ibi 4 genda bimbikire. Hari igihe azakubwira ati muri ibyo 4 wenda nkemereyemo nk'igihumbi mugabo mwiza, ariko 3 byo ndabigusevingira. Aho iyo urugo rugirana inama gutyo bibatera umunezero mu rugo. Abana bakishima, ababyeyi bakishima, urugo rugakura. Hari benshi nzi batangiye bacuruza ubunyobwa ku muhanda, ariko izi saha n'abakire bameze neza. Kubera iki? Kubana neza n'umuryango we. Uhera ku mugore, uhera ku mugabo, ugakurikizaho umugabo wawe avuye kwivunagura kurongora, arivunaguye avaho mwabikoreye agenda muri dushe. Hari nabo bafite amadushe hanze. Se nk'ubwo ageze hanze akagira ikizunguzungu kamunguruzu akikubita hasi ugasanga umugabo warapfuye. Wabugize neza. Cyane ko iyo muri gukora sexe amaraso arashyuha. Niyo mpamvu tuba twitwaje teremusi irimo amazi ashyushye. Ntabwo ushobora gufata ibizi bikonje ngo uhite ubikubita kuri sexe y'umugabo. Ni amakosa mabi. Ndagira ngo mbamenyeshe urirya nyine. Hani uranyishe akajwi kakoroshye. Muzumve n'abazungu yo bari muri icyo gikorwa cyangwa se abagiye babatereta nagiye numva babidusangiza. Ngo wakimihani abazi ibiri mu bizungu. N'icyongereza bakoresha ntago urwo ni rwo rukundo. Urukundo naza agasanga mu rugo n'uwari wenda hari ibyo wagiyemo. Abana bibatoze guhakeya ababyeyi, bibatoze kubera ko nabo nibakura bazakura babizi kandi bamenye gufata neza ingo zabo. Ngewe bitewe n'ukuntu nkunda Rita TV show, bitewe n'ukuntu mbiyumvamo, nateguye kuzajya mbasangiza ikintu cyabafasha aba mama ndetse n'abapapa kugira ngo isenyuka. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rita TV show. Turabakumbuye cyane yambi muri iyi minsi ntago mwatubonaga. Twari turi mu matora, amanetwork yarameze nabi, agenda nabi, adafatika neza. Icyo gihe rero ntabwo twabashije kubagezaho ibiganiro. Abakunzi ba Rita TV show mwese aho muherereye ku isi hose, ababasha kudukurikira bagatera komenti, bakalikinga, bakaduha amajwi menshi cyangwa se urugwiro, abajya mu gikari, mwese
turabasuhuje turabakunda cyane. Nabamenyeshaga ko ubushize aho duherukanira nababwiye yuko mbafitiye agaseke buri munsi ngewe bita TV show mbereka agaseke nabiseguraho kuri kano gasatsi nakasigaye bansuka bavandimwe bakunze banjye ndabakunda cyane. Uyu munsi agaseke nabateguriye nabazaga abadamu bagenzi banjye cyangwa se abashaka kurushinga. Ni ibihe bikoresho nka bitandatu ushobora kuba ufite mu cyumba cyawe byagusayidira ku mibonano mpuzabitsina? Ni ibihe mu cyumba cy'umugore ushaka kubaka ibikoresho udashobora kubura? Ni ibihe? Ngewe nk'umugore kandi naje mbishaka ko ngomba kuba umugore, ngomba kuba mama w'abana, ngomba kuba umugore wo kuzaba mu rugo rwanjye akaramata. Numva ko mu rugo rwanjye cyangwa se aho mu gisenge hadakwiye kubura teremusi irimo amazi ashyushye, hadakwiye kubura ibase, hadakwiye kubura ubutambaro, hadakwiye kubura isabuni ihumura neza, nongereho ihumura neza. Ese reka mbabaze, uvuye iwa mama wawe cyangwa kwa papa wawe cyangwa se mu rugo iwanyu uje kubaka n'umugabo, kandi uzi ikikujyanye si ukurongorwa se? None se bakunzi b'Imana, bakunzi banjye, niba uhagurutse iwanyu ukaza nta teremusi yo kujya, atari ya yindi bashyiramo icyayi, yo kujya mu gisenge, ukaza nta base, ukaza nta butambaro, ukaza nta kavazeline ko mu cyumba, ukaza nta gasabuni gahumura neza, mu by'ukuri uteganya urugo rwawe uzarugumamo igihe kingana gite? Mu gihe indaya umugabo wawe aramutse aguciye inyuma akajya ku ndaya, yahasanga mu cyumba cy'indaya ibikoresho nka 40-60 kandi byiteguye gukora icyo gikorwa kuri uwo mugabo. Utekereza uwo mugabo wawe azagaruka? Ndagira ngo mbabaze bakunzi ba Rita TV show, utekereza uwo mugabo wawe azagaruka? Kora ibi ngibi niba uzi ko utari ufite ibyo bikoresho. Ngiye kukugira inama y'uburyo wabikoresha kugira ngo umugabo wawe umwigarurire wese, ku buryo atazatekereza no gusohoka ngo arebe amaguru y'umukobwa runaka. Kabishywa niyo waba uri mubi, ariko uzi neza gutanga ibintu, uzi neza ibyabisukura, uzi neza icyo wakora. Umugore ubundi bamwita umugore uzi icyo gukora. Iyo base, iyo teremusi, iyo jaga, iyo sabuni, ubwo butambaro. Ubundi muri iki gihe nge narumiwe. Hari abagore benshi badafite ibyo bikoresho, umugabo arangiza gukora imibonano mpuzabitsina akamubwira ngo hoge igenda ajya muri dushe ujya koga, agasigara agaramye, cyangwa akagenda koga akongera akagaruka ngo umugabo nagende koga, cyangwa se mukajyana mwese. Kubera icyo uvuna umugabo wawe? Wazanywe n'iki? Ndagira ngo mbabaze, wazanywe n'iki? Ikintu cyakuzanye cya mbere no guha keya uwo mugabo wawe, kuko nutayimuha yemwe mwabadamu mwe, nudaha keya umugabo wawe azagucika, kandi nagucika uzababaza abana mwabyaranye. Kugira rero ngo urugo rwanyu rurambi, umugabo nuko umwigaruza gutya. Uzi icyo bwo butambaro bukora? Mu Rugande barwita enkumbi. Eyo tebera wansi, eyo ebera okumpi ne bafu n'amazi ngagocyamu
amazi ashyushyemo gake urayafungura, ni akazi uba ugiye gutegura, ukamenya guhanagura umugabo, ukamwoza, ukamuhanagura, ukayimasa. none se nutabikora ibyo ngibyo, umusigeho n'akavaseline, umusige neza, umuhekeya, uzakora ka gaturu mugakorana umwanda wanyu, muhite muhena muryama mucuramye, umwe acuramye iriya undi acuramye iriya. Iyo ni ravu, iyo ntago ari ravu. Ravu niyo guhakeye umugabo wawe ukamukavaringa buri kimwe cyose, ajya guhindukira gutya wabiteguye, ajya guhindukira gutya wabiteguye. Uwo mugabo niyo yahura n'inda 100 hanze, nta kintu yazipimira, yavuga ati umugore wanjye ari stede, umugore wanjye ari stede, ntacyo atama, sex ayima neza, isuka bafite ni mwa. Ikindi sindabona keya kundi mugore wari wese nk'umugore wanjye, nabona arongoye imbere nta wigeze ankorera ibintu nk'ibi. Kumwoza neza, ukamwoza sex neza, ukayihanagura, ukayisiga usa nk'uyimasa, yewe ukamuryamisha neza. Cyangwa urajya kuvuna umugabo wawe avuye kwivunagura kurongora, arivunaguye avaho mwabikoreye, agenda muri dushe. Hari nabo bafite amadushe hanze, se nk'ubwo ageze hanze akagira ikizunguzungu, ukamunguruzu, akikubita hasi ugasanga umugabo warapfuye. Waba ugize neza? Cyane cyane ko iyo muri gukora sex amaraso arashyuha. Niyo mpamvu tuba twitwaje teremusi irimo amazi ashyushye. Ntabwo ushobora gufata ibizi bikonje ngo uhite ubikubita kuri sex y'umugabo, ni amakosa mabi cyane. Turumvikana abakunzi ba Rita TV show, mudukunda, mutuba hafi, mutubaza ibibazo byo mwumva mukeneye kutubaza, turabasaba, tunabinginga, tunabagira inama kugira ngo yewe wa mugore we uzi ngo wubatse urugo, banibyo bintu umenye gutanga keya ku mugabo wawe. Kuko naje gusanga ingo z'iki gihe zisenyuka bitewe na keya abagabo bamwe babona hanze, bagera mu rugo gasanga umugore yaradamaraye, nta kintu apimira umugabo gifatika, nta kena. Ukumuhamagara papa runa, ibiryo birahiye ngwino urye, nta keya. Gira ijwi uvugisha umugabo wawe ritandukanye n'andi majwi yose y'abandi uvugana nabo. Mwabagore mwe, twarababwiye tuti menya kuba indaya mu rugo rwawe kugira ngo umugabo wawe atazagucika hari icyo asanze hanze. Mvuze mu rugo rwawe, mu rugo rwawe. Ndagira ngo nongere mbibarize, ni kubera iki usanga nk'iyo murangije wenda nk'igikorwa cya sex, ni nk'ayahe majwi cyangwa se uburyo kirangaje wakoresha muri icyo gihe cyo kurangiza kwanyu? Munsobanurire amajwi ushobora gukoresha iyo urangije wowe mugore. Uvuga ute, ubigenza ute, urahupagura se, uvuga nk'abagabo, bigenda gute? Menya rangaje cyangwa ijwi ushobora gukoresha uganiriza umugabo igihe muri mu mibonano mpuzabitsina. Ntabwo ari nk'uko mvuga, oya, ubu ndavuga nk'umusirikare, ko ndi umugore w'umusirikare. Bakuzi ba Rita TV show, ndagira ngo mbamenyeshe, urirya nyine hani uranyishe akajwi kakoroshye,
muzumve n'abazungu yo bari muri icyo gikorwa cyangwa se abagiye babatereta nagiye numva babidusangiza ngo wakimuhani abazi ibiri mu by'ibizungu n'icyongereza bakoresha ntabwo baba bakirekura neza. Gira ijwi ukoresha kugira ngo ryatire wa mugabo. Hano ndi kumwe n'abakunzi banjye bakunda Rita TV show, mama baba papa bose bariho barumva neza. Mugira amajwi mukoresha igihe muri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Yewe wa mugabo we ntukavuge rwa rujwi rwuvanye mu kazi winjira ukubita yemwe ba oya hagari byo. Za neza, muganirize neza, murebe neza, musekere neza. Noneho niyo ugiye kurangiza akajwi koroshye niba na wa wundi atararangiza vuba ahubwo nawe bite bimufata. Bahite bimufata mwese muhite murangiriza hamwe. Kubera iki? Ka kajwi katuje keza kanyoroshe. Njyewe muri iki gihe naricaye ndatekereza, nkora research, mbaza abankuriye, ubundi kugira ngo umenye uriga ukiga ku mashuri atandukanye, ukamenya ataha bimeze gutya, ubumenyi ubu byose ukabishyira hagati ukabifata gutya. Nje nkanjye nihaye igisubizo, nka Rita namenye ko ntashobora gupfa keretse ari za mpanuka, ariko gupfa gusenya urugo. Niba ari sex nyitanga neza, niba ari ayo majwi mfite uburyo mbigenza, niba ari ukubaha umugabo mfite uburyo mwubaha atabona no hanze. Umugabo avuye ku kazi, araje arakomanze, mwicaye muri sale mu televiziyo n'abana cyangwa se muri mu bindi, araje arinze agera mu cyumba, ntawe umubwiye ati hey, ntawe umuhaye kiss, ntawe umukuyemo inkweto n'amasogisi. Ngiye n'abana banye nari batoje, naba mpari naba nahari, bagomba guha keya papa wabo igihe nahari, ukabitoza abana. Urwo ni rwo urukundo naza agasanga mu rugo n'uwari wenda hari ibyo wagiyemo. Abana bibatoze guha keya ababyeyi, bibatoze kubera ko nabo nibakura bazakura babizi kandi bamenye gufata neza ingo zabo. Njyewe bitewe n'ukuntu nkunda Rita TV show, bitewe n'ukuntu mbiyumvamo, nateguye kuzajya mbasangiza ikintu cyabafasha abamama ndetse n'abapapa kugira ngo isenyuka zingo. Kubera icyo usenya, wananiwe iki? Wananiwe gutanga sex, wananiwe kuryoha, wananiwe kurongora yewe mugabo. Ibyo byose ni ibisubizo bya Rita TV show. Cyane yuko mbamenyesha neza ko hari n'imiti bitewe n'ikibazo ufite dushobora kugusangiza tukaguha kandi ikagukorera umuti. Imiti myiza cyane ya habo rwose kuri screen murayibona amanimero, mujye mutwandikira, muce mu gikari, mutubwire ikibazo mufite, tube neza twabavura kandi neza cyane. Niba ari no gutera akabariro ukagatera gutya, niba ari n'umugore utanyara, itinyuke umbwize ukuri, menye neza umuti naguha kandi wagufasha kugira ngo urugo rwawe urukomeze ntiruzasenyuke. Umugabo wawe atazajya hanze yagera ku ndaya zaho hanze ziba zuzuye, ugasanga muramurongoye amunyariye nk'injerekani yose, ageze mu rugo abura n'agakombe
ati buriya umugore n'uriya azagenda da, kanura amaso, cana ku maso. Inama zose wumva kuri TV show ujye uzikurikira kandi uzapurike, bizakugeza kure mu rugo rwawe. Ubushize ndibaza ari mu gitondo twabashiriyeho ikintu, inama umupasiteri yatugiriye cyangwa yadusangije. Numva nge yamfashije cyane numva nanarira. Gute umugore akwitangira mugashakana mukundanye, ntaho kuryama, ntaho gushyira umusaya, nta byo kurya, ntaki, ariko ugasanga byose abikoreye zero. Yemwe mwabagabo mujye mugira urukundo n'ukuri. Abagore turoroshye, turarwana kugira ngo tubeho n'abana bacu na family zacu, abagabo bacu, ariko ntimukaduce intege rwose. Mujye mwumva ko umugore nawe ari umuntu, umuha agaciro ko ari mama w'abana bawe. Niba ubonye n'ibihumbi 10, vuga ati mugore mwiza, wenda niba uri n'igisambo, urabizi neza ko umugore wawe hari ibyo akenera kandi bitari byagusaba buri munsi. Byibura afata ibihumbi 4, vuga ati mugore mwiza, nabonye ibihumbi 10, ariko ibi 4 genda ubimbikire. Hari igihe azakubwira ati muri ibyo 4 wenda nkemereyemo nk'igihumbi mugabo mwiza, ariko 3 byo ndabigusevingira. Aho iyo urugo rugirana inama gutyo, bibatera umunezero mu rugo, abana bakishima, ababyeyi bakishima, urugo rugakura. Hari benshi nzi batangiye bacuruza ubunyobwa ku muhanda, ariko izi saha n'abakire bameze neza. Kubera iki? Kubana neza n'umuryango we. Uhera ku mugore, uhera ku mugabo, ugakurikizaho n'abana, ubwiza bugatemba hose. Mwanasohoka muri urwo rugo rwanyu ugasanga abantu bose barabavugiriza induru, ati wow, na escapo, bafite abana beza, bafite abo bana mu bagaburira iki kandi nta birenze wabakoreye. Ni wa muneza, bya byishimo bihora mu rugo rwanyu. Ntangurira abakunzi ba TV show, mugire keya mu mago yanyu, mukundane, mukundane. Urukundo atari rwa rundi rwo kuvuga ku munwa nk'uko mvuga, bishyire ku mutima. Niba ubwiye umugore wawe ati ndagukunda, koko umubwira ati ndagukunda biri mu ndiba y'umutima wanjye. Niyo hazi iki nanakwitangira nkapfa, kandi koko azabitwara gutyo neza cyane. Hano hari umukunzi wacu yatubajije ngo utuntu dutoya twashobora kumwenyuza umugabo ku mugore akunda. Utuntu duto tumwenyuza umugabo ku mugore akunda. Nge numva icyo namusubiza, umukunzi wa Rita TV show, turagukunda cyane, watubajije ikibazo cyiza, reka tugusubize. Numva utuntu duto twamwenyuza umugabo ku mugore akunda, icya mbere, iyo agisha inama umugore akunda. Iyo ugisha inama umugore wawe bibasawa cyane, biba uburyohe. Uburyo iyo mugiranye inama cyangwa umugishije inama, uburyo ubiha agaciro. Uko byaba bimeze kose, niyo bakubwiye ibifuti cyangwa se ibintu ubona bidafite epfo na ruguru, biha agaciro uko byaba bimeze kose. Icyo gihe
mwese muzazana akanyamuneza, muzamwenyura, muzamwenyura. Yewe wa mukunzi wacu we, ni ukuvuga ngo kugira ngo umugabo yishime biterwa n'ibintu byinshi wamukorera, kandi bidasaba imbaraga, bidasaba amafaranga, bidasaba ibintu bikomeye. Mubwire neza, niba hari ikintu ushaka kumukeburaho, muzane muri mudu nziza, wimubwirire igihe kitari cyo. Aho usanze umugabo wawe mu kabare cyangwa usanze ukamuhagarara ati yewe byacitse. No, genda wicare utuze, umuganirize neza, niba ari no kiko cyo kunywa umugurire nawe akugurire, nurangiza nawe azabona ko hari ikikubangamiye. Nk'umugabo ugukunda muzataha. Ngana ku musozo, nababwiraga yuko hari ibintu byinshi bishobora gusenyera urugo, ariko wowe ubwawe wenda nk'umugore utabasha kubyumva ko ari byo bigusenyera urugo, wumva ari ibintu biri ize. Guhakeya umugabo wawe, ukamenya kumuha sexe neza, ukaryoshya imibonano. Menya kwitegura. Nk'abo ndi kurangira imiti baba bafite ibibazo runaka, kujya gukora sexe n'umugabo ntiwoze, ntuhumura neza, icyumba ntigihumura neza, aho muryamye tegura, kina nka filime. Yes, sexe ni ukwishimisha kw'imibiri. Iyo mibiri rero ntabwo yakwishimisha yose isa nabi. Gira uburyo uhumura, bitandukanye n'abakobwa bo hanze cyangwa n'abagore bo hanze batazi kwiyitaho. Gira uburyo ugenda, gira uburyo uganiriza umugabo wawe. Ntago umugabo wawe wamuganiriza bidafite gahunda. Bipange. Nanabashimira urwego mutugejejeho Rita TV show. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima. Yemwe bantu mwese mwakoze sub, mwalikinze, mwakoze comment, ndetse mwanatanze na comment mumbwira ibibazo ibiki byukunezerwa, courage, turagukunda. Mwese mbikuye ku mutima mbasabiye umugisha ku Mana, kandi n'abandi mukomeze bityo. Ndabakunda cyane. Igikurikiyeho nukuzabapangira agaseke keza kejo, keza karyoshye. Mwecyo mukora mujye mumpa comments, mumpe sub, mumpe like, muba aba friend banjye. Ndabakunda cyane kandi nzakomeza kubitaho kubw'inyigisho ngenda mbaha, cyangwa se namwe mukangisha inama nanjye nkabagira inama. Rwose Imana ibampere umugisha. Ndabakunda cyane. Ciao.